urumva nari maze kugaruka mbyaye umwana, urumva ni vuba agize amezi 8, basamyemo wa kane musamye, wa wundi nzanye ngarukanye ahita afatwe kuri bwa bumuga, niko navuga bitoroshye ariko mfata imiti. Ariko Imana iratungurana, namubyariye muri salle d'hope, n'ubundi banje ko bari bumbaga ariko mubyara neza. Kabisa. Ni ukuri aho mvuga ko nabonye Imana. Yego. Ariko mutwite, urumva ni handi nari naragarutse muri rwa rugo, wa mwana wanjye w'imfura yatangiye gusara doko, mba ari ko mvuga. Yego. Kuko niho naje rero noneho nyirizina kuzamenya yafata icyo yakoze. Mbimenya nagiye gusenga, ntabwo bicyitangira biba, nta nubwo nari nyitekerezaho. Numva bakubwiye kwifata nyogokuru umwana ayifite, nawe agomba gutunga umwuzukuru we nyine. Ajya mureba. Kandi yari yarayifashe amafoto nari mfite icyo gihe, bayafotoye wa munsi mujyana bamwanika ahandi, yayafotowe n'umuntu twagiyeyo kwerekana umwana, byari ibirori, niho badufotoye, bafotora n'umwana amafoto menshi cyane. Natunguwe no kuba amafoto ari bo yanyuze mu biganza kugira ngo angereho. Yafata ifoto ntibiha ifoto, ariko iza kuzakurwa mu rugo. Ntwite rero bwa kane, mbanye urugendo rutoroshye, ndabyibuka uwo mwana mvuga ko naboneyeho Imana mutwite iminsi, naba nararyamye ari mike cyane, hari n'igihe nayibaga nkajya nkaryama mama, kuko ijoro nabaga nzi ko ndi burare mpagaze. Umwana yatangiye kujya umugoroba ugera aho agasohoka mu nzu agatangira kwicarira ku irembo, atangira no kujya yiga. Angelique, waramutseho neza. Naramutse neza. Dukoze ikiganiro mu gitondo. Yego, ntacyo bitwaye. Hanyuma ndifuza ko dukora parti ya kabiri y'ubuhamya bwawe. Tukongera tugasubukura, tukamenya kugira ngo dufashe cyangwa se twabonye ko tugiye gukora ubuhamya mu rwego rwo kugira ngo twubake ubwami bw'Imana dufasha abandi. Wari umeze ute ahandi? Ndashima Imana uko biri kose, ndashima Imana kuba nkiriho ngihumeka, igishoro gikomeye. Guhumeka ni igishoro, ariko burya n'abasinziriye ikizima ni ugusinzira wizeye. Ngo naho ndiho, umuririmbyi yarabivuze ngo naho ndiho naho napfa, nzi ko nkundwa n'Uwiteka. Umwuka wera nawe hari ukuntu ahamya akavuga ngo abantu bapfa bapfiriye mu mwami barahirwa Yego, kuko imirimo yabo irabaherekeza. birabaherekeza, biba ari umugisha ukomeye. Buriya umuntu donc watashye yizera we aba arindiriye ikamba ry'ubugingo buhoraho, ariko uwizera uyu munsi ashobora kuva mu masezerano ari nta mpamvu agakorwa n'isoni. Cyane rwose. Rero nifuje ko dutangira ubuhamya bwacu. Ubwashize watubwiraga ukuntu wari wavuye mu rugo hanyuma uvanywemo n'icyitwa isereri ryari rihari, ariko uza kongera kugaruka ugaruwe n'ubuhanuzi, niho ndumva twacumbikiye. Reka twinjire aho ngaho rero noneho duhe ubuhamya kugaruka mu rugo ubuzima, dukore parti ya kabiri. Nidushaka tuganirire aho ngaho nkanjye umuyobozi w'ikiganiro nzaho turaza gusoreza. Yego, nibyo. Ubushize abaye ubuhamya bw'uko nubatse urugo, ko nahuye n'umuntu, tukagera ku rwego twemeranya kubana, kandi nibyo, ni nabyo, kuko nagiye kubaka urugo numva nshaka kubaka, mfite na gahunda. Yego, ariko ntibyagendekera nk'uko nabyifuzaga cyangwa nk'uko nabitekerezaga, ariko bishingiye ko nasanze imyumvire yanjye cyangwa n'imyizerere yanjye bihabanye cyane n'umuryango nari ninjiyemo. Yego.
mbanga birebire, mfata icyemezo cyo kuva muri urwo rugo, mfata uruhinja rw'amezi arindwi, ngenda mfite undi mwana mu nda ntarinzi, ariko nyine kumujyana mu nda, kurira mu nda ndanamubyara nta kibazo, ariko naravuye muri urwo rugo. Yego. Yego. Ubwo rero niho twasoreje uburyo naje kongera kurugarukamo. Nakomeje gukunda gusenga cyane no kubana n'abantu b'Imana. Nk'iyo rero nza guhura n'umuhanuzi ahantu mu cyumba, sinanavuga wenda ko yaravangiwe cyangwa ari amarangamutima, kuko bimwe mu byamanuriye n'ubundi byarasohoye. No kuba warasubiye ubwo nabyo byarasohoye. Byarasohoye. Abandi banambwiraga kujya kubyara ndababyara ndabafite. Yari yakubwiye ngo ugiye gusubiraho kujya kubyara abandi bana? Yambwira ati ntago ari abo babiri. Navuze ukuntu twahagurutse turi babiri, hari mu cyumba cy'amasengesho, turi abantu benshi ni mu rusengero, ntabwo hari no mu rugo cyangwa ahandi hantu hari mu rusengero. Duhaguruka turi babiri, umwe aramuhakanira aramwica ati si wowe, hari undi ufite abana babiri b'abakobwa. Ndahaguruka ahita ambwira ati mbonye usubira mu rugo ugiye kubyara abandi bana, si abakobwa gusa, mbonye ubyara n'abandi bana. Uko byagenze mu gihe gito cyane, ubundi kuva mvuye no mu rwo rugo ntabwo umugabo yigeze atuza, yazaga kundeba cyane. Yazaga kukureba. Donc rega sinzi ubona hari ikindi kintu we yagizwe cyo, cyangwa se kuri we ntabwo ari imbaraga, ntabwo ikibazo ari we. Ubona wagira ngo afite nk'ukuntu akoreshwa hakoreshejwe telekomande, ikintu kimuyobora rwose, ukabibona n'amaso yawe no mu mikorere ye. Gato yaba bitite ukabona ko ari nk'umuntu uzutse cyangwa muzima, aba yanakubwira akakuganiriza akaguha, ukabona ko abaye nk'umuntu ukangutse. Ariko agataho muri parite ya mbere hari ibyo nibagiwe. Oya, nta kibazo, ubu ngubu wabitubwira. Hari ukuntu nabuze, natangiye nkajya mbura imyenda yanjye, imyenda y'imbere, ndabyibuka, mbura isutiye, mbura sentire mukaga kandara ko mu ikanzu, mbura akantu ko kwifubika, n'abadamu bakunda kurebya ku makanzu, mbura ikariso, mbiburana n'ifoto y'umwana wa yari akiri uruhinja. Umwe wa kabiri? Wa mbere, kuko wa kabiri icyo gihe nari ntaramubyara, wakiri uruhinja mbura ifoto ye. Yego, ariko mbibura nagiye mu rugo iwacu, nje ndabibura nagiye ngo kujyana umwana, nge namujyanye ndi jyenyine mu rugo ndarayo. Nje ndebye iyo myenda mbura n'ifoto, bibajije umugabo, urumva hari ibintu navugaga bigahita bikurura nk'umwuka mubi, bikaba ngombwa ko nicecekera, nahita mbyihorera. Ariko aho yanambwiye ngo ifoto y'umwana ngo nyirakuru ngo ayijyane, ndamubaza se nyirakuru yaje hano kubikureba iki se, ngo ko yandeze ndi muto ukamenya, ngo iyo wagiye ngo buri ubuzi kombaho gute. Urugo nubatse njye njya nkunda kuvuga cyangwa gutekereza, nkabona nta wundi muntu ibintu byambayeho byabayeho simbizi. Urumva icyo gihe mbura ifoto, mbura n'iyo myenda. Imyenda nkomeje kuyikurikirana, arambwira ngo nzabibaze abafamiliye banjye ngo nibo batugendereraho nta shuti agira. Yego. Kuko tukibana byo najya mubazana, ariko umuntu ariga primary, secondary, kaminuza,
akayisoza nta nshuti agira. Niko kuri kandi inshuti agira ni mama we. Akambwira ngo urwo rukundo gukururana ngo ntabwo iwabo babigira. Ibyo ngo yabonye ngo ari tugomba kubigira, akabona abantu bansura baturutse ahantu kure twabanye. Abimubazaho impamvu nta mushuti tugira nyine wiba udusura, ku buryo no mu bukwe bwacu naratangaye yifashishije abantu sobe. Twifashishije abanyeshuri ko mvuge gutyo. Abanyeshuri, yego. Nta nshuti nigeze mbona abantu badufasha mu bukuzi ko muri serivisi mu kwambarira umuntu. Ntabwo twebwe nk'abantu nigeze mbona yifashishije abo bashobokaga. Nta nshuti nabonye, Yego. nkajya mbigira ikibazo ambwira ko ibyo iwabo bitahaba. Ubwo nari nkome, urumva aho hari mu cyiciro cya mbere, ngifite umwana umwe mbona iyo myenda mbura n'ifoto, ariko nagira ningera ku ifoto icyo naje yaje kuzabyara abantu bazabyumva ya foto yavuyemo ikindi kintu Nuko ya kidasanzwe. foto y'uyu mwana wabuze. Uyu munsi mbirimo nyine ndi kurwana, kandi Imana, abantu bajya bavugaga Imana ntivuga, cyangwa rimwe na rimwe bakanatwita abasazi, ariko nagira mbwira abantu batwumva iki. Imana yabashije kuguha amatwi, ikaguha umunwa, ikaguha amaso. Wibaze, abantu bajya banza batekereza, iyi Imana niyo ifite amatwi atumva, cyangwa umunwa utavuga, cyangwa amaso atareba? Ndabibwira abatwumva, Imana iravuga, Imana irabona, Imana irakora. Yego. Njyewe iyi foto naje kuzahurirayo nayo ibintu biko nizanjyemo hagati, naje kuzabura nizanjye. Rero nayo mbabwira uburyo nagarutse muri urwo rugo, nababwiye ko muri ya misengere yanjye, nawe ku kazi k'ubuzima bwanjye nta handi bushingiye, nawe yantegeye ku gusenga, narabibabwiyeho. Yaje gukunda gusenga, ndetse rimwe na rimwe ntangira kujya njya gusengera n'ahantu tukahahurira. Imana ikamuvugaho, nanjye kamubwira ibintu n'uyu munsi, ariko ngo amatwi ari mu rupfu ntago ajya yumva. Yiga gusenga, akomeza kumurikirana cyane. Mbese tuza gusubirana, subirayo, nzi ko ngiye kubaka bitazasubira. Mbese nyine Donko uzingo yarahindutse. cyane rwose, nzi ko tugiye ku ngezeyo. Rero ngira ngo ubwo bwa mbere kari agatonyangamonya, nta n'icyo nari bwabone, nta n'icyo nari bwamenye. Nubatse urugo rutarimo imikino, njyewe nzi kuburara, mbabwirirwa mfite uruhinja ndi gukinira rwose, ndabizi. Kandi ngaceceka, hari ibintu uhura nabyo ukabura uruvugiro. Rimwe na rimwe ukanatekereza kubibwira umubyeyi, mwumva agakomereka kundusha. Abaturanyi cyangwa umuntu untunguye, akaba ari urebesha amaso akagira ikintu asoma, cyangwa yibwira utavuze. Njyewe nkahimwa, kuko ngo nabaye umukazana usuzugura, ahanini niko nabyumvaga. Kuko umutware wanjye yarambwiye ngo umuntu uvutse mu muryango wabo hari izindi mbaraga bamushyiramo, ubudahangarwa, ibi ndabivuga, afite ibikomere ku mubiri. Yagiye anyereka ambwira ati, ubu umwana wese wavutse mu muryango wacu ameze gutya, twe turakagiye. Njye mbyaye wa mwana wanjye muhagararaho, Wajya kumukagirisha. ndamwimana. Ndabyibuka rero n'utuntu bagiye banzanira ngo two kwambika umwana ngo dutuma batamwanduza, Hari ubusaro bajya babambika ku maboko no no mu ijosi. no mu bukabutura bwabo. Njyewe n'uyu munsi kutwo tuntu nari ntufitira, ko njya ntwereka n'abo bana banjye. Njya ntubereka, nkabimubwira nta kananze kukakwambika. Yego. Nkadufata naratwakiraga, nkadushyira ahantu ngo akakarinda umwana, Yego. nkabyanga.
ariko ndibuka ikintu rimwe naramujyanye njya kumwerekana. Abakecuru famiye baza kutwakira tutarinjira mu nzu, mama duha umwana ndavugira ndajishura, baramwakirira mu mugongo, njye baranyinjirana mu nzu, umwana basigara bamusoma, abakecuru bamuhererekanya, urumva birumvikana. Ariko naje kuzatungurwa n'ikintu yambwiye nyuma cyabayeho, njye nasize umwana wanjye ninjiye mu nzu. Yego. Yaranyibarije ngo cyagiye umwana bamukwaka abo bamujyanye urahazi? Arambwira ngo ya ntesiko nyirakuru yari amunyatse, ba nyogokuru bandi bahari, bande banyu bahari, ntiyinjirira bakaza kuri bumunzanire. Bancishije n'ahantu njyewe, baravuga ngo umubyeyi aba yifitiye inzara, babanza kungaburiraho mbere yo kuri bujye kwakiranwa n'abandi. Ndagenda njyenda ndaryana mu cyumba ndicara, ndabona mwana nimunzane n'umwana ndi hano, nanamuhindurire mbone kujya muri sala aho abandi bari. Ariko aho hose njye ndamenya gahunda zabaga zirimo. Umwana ngo ise aje kuzambwira ngo bamujyanye ahantu ngo mu gikari ngo bamwanika ku zuba, ngo bamurebesheje hejuru ngo hari indwara, ngo bagombaga ngo kumusuzuma. Cyakurikiye simbizi yaje kunyi ni nk'Imana, ubundi ibintu Imana agiye inkorera bituma n'uyu munsi mpamya ko ari Imana. Uyu munsi sinakabaye nkiriho, ariko yagiye indindira mu busabusa atari ukubera gukiranuka kwanjye. Nanjye ubu hari ikindi kintu mba narabaye cyo. Uyu Imana ubu yari ibizi ko tuzagira igihe cyo gutanga ubuhamya. Yari ibizi. Hari n'umuntu umwe ushitangiye mu nda igeze yambwira tuzabigeraho. Ariko reka mbivugeho gato, arambaje nafite amadosiye arambwira ngo urimo ngo urashaka iki? Ndabandi gushaka support ikimfasha kurera abana, ndi kuvunika njyenyine. Agiye kumbwira arambwira ngo nta muntu n'umwe wundi wigeze unashyigikira, ariko njye naranze ndabikora, ariko mubwije ukuri ko byanze. Kandi nageze nifashisha abashoboka bose, ariko biranga. Yarambwiye ngo nyamara ndabona watuza. Yego. Hari ukuntu muganira n'umuntu ariko Imana ukumva yamunyuzemo nyine. Umuntu w'inshuti yanjye nkunda cyane, nagiye ndwara arandwaza, twahuriye ku musozi dusenga, nawe afite umusozi we nanjye ifite uwanjye. Kera nari nyifite abo bana ari n'ababiri, ariko ibyo binabimbwiye ubu ngubu mu minsi. Arambwira ngo njye ndabona hari ikintu Imana igushakaho, ushatse watuza. Yego. Kandi uzabaho. Ubwo nagira ngo mbigere nabyo mbivugeho. Urumva nk'ibyo bintu byose nagiye ncamo. Habayeho n'igihe batangira famiye kumubwira ko yibeshye, umugore w'umwana, umugore udashaka kukumva, ntashaka kujya mu idini ryawe, arakuyobora, bagufashe nk'inganzwa, bagufashe nk'umupfakazi, ibintu nk'ibyo nkabimenya kuko yagiraga akananyerurira akabinyereka. Iyo yabaga yabaye muzima akananganiriza wumve yamana, naje kuzafata urupapuro ruriho ibintu 16. Si inkuru mbarirano, si amakabya nkuru, ndarubika. Yego. Ubwo uburyo azajya akoresha imiti, iyo angaburira, iyo we yambara, iyo asasa. Ubundi abantu banyumve cyane, nakuze cyangwa bazi ngo badamu ngo nibo batanga inzaratsi. Njyewe narazihawe, njye nazihawe n'umugabo. Erega mu minsi yashize nari ndi gukora ikiganiro, ndi kubwira abantu ngo tugeze mu isi yo kumenya gusenga cyane no kwiga. Ntabwo turi mu isi yo kubaho dusenga tutiga. Oya, ni igihe cyo kwiga abantu bakigisha abandi. Ubu hari ubuhamya ngenda numva bukanyigisha, hari abazumva ubwanjye bagakanguka bagasobanukirwa imikorere ya Satani. Njye byambayeho, nagaburiwe amarozi, warayasasiwe, narabisasiwe muri ya manyanga yo kunjyana ku mupfumu, yari yo ntego. Kandi mbona ko hari ikindi kintu cyari kigamijwe ko mpindurwa cyo binyuriye mu izo nzira. Yego. Ariko kubera ikindimo, nabonye ko ni wa mwuka. Njye nakubwiye ko hari ikiganiro mwakoze uza waje kurwana n'undi. Ariko iyo hari ikintu kikurimo, aricyo ndira umuntu ngo komeza, komeza icyo wahawe, komeza
komeza icyo ufite, komeza. Yego. Njyewe hari ikintu mba narahinduwe cyo uyu munsi, naje gufata amarikode y'amana nyine, ibishaka kugira ikikwereka cyangwa wa mugani no kugira ikizagukoresha, yajyaga ku mupfumu akirikodinga. Kugira ngo Ibyo ataza umupfumu kubyibagirwa. yababwiye birashoboka, bakirikodinga. Kwa kuntu mama ubana n'umuntu, rimwe asigira telefoni agiye muri siporo, njya muri telefoni, muri telefoni z'abagabo abamo utuntu, noneho hari n'ukuri bafite telefoni nini, njye mfite gatoya. Ngiye muri ya telefoni ngo akumare kodi, mupfuma ababwira ko ngo mbashatse umugore maraso yanjye ngo nayabo bidahuye, kandi ababwira ko nta bundi buryo bwo kuzanyikuraho, agiyewe ngo hari umuntu ngo uzasuhuza, nkasara nkaba umusazi, ngo namara kuba umusazi nka akabona bakazabona uburyo bw'uko ashaka undi mugore, kubera ko umugore we noneho yasaze. yabaye umusazi nta kundi. Njye iyi ni rekodi nifatiye ndanayiyoherereza, ariko ntabwo nigeze menya ko nzabikenera, hari kera nka 2010 ntabwo nagumye mbisigasira, ariko ndibuka ko nahise fata uwakabaye muramukazi wanjye n'umuturanyi wa bugufi n'umugabo we ndabibumvisha barikanga. Uwakabaye muramukazi wanjye ni muri famiye, ni mu bantu bo mu mafamiye, ntabwo ari uwo hafi hafi, ntawe uhari, ntawe mfite. Barikanga barambwira tuzi ko twajyaga twumva utaka cyangwa tukumva ibyabaye, tukumva ni amakuru bavuga ko basebya, ibi bintu byarabaye, ariko humura ntacyo bazagutwara. Yego. Mbihana mubyara wanjye ndamubwira nti bimfashe ubimbikira ibi bintu, njyewe ibyo bintu narabyumvise gutyo, fata n'urupapuro. Kandi na bwa mbere njya muri rya kote rye nkakuramo bya bintu nta wari wanyoherejemo, sinari nzi ko binabamo. Ni kwa kuni Imana ibigenda iguha kugira ngo umenye uko ugenda mu rugendo. Yego, naramaze gutaha yaje kuzabura amahoro wenda bari ko mvuga. Yego. Rimwe arampamagara ngirirwa umugisha, nicaranye na mama wanjye aravuga ngo nta ndabyibuka, arambwira ngo ngiye kukubwira ngo ibintu ngo bikomeye, ngo nta muryango ubura ikigoryi, ngo wenda bazamfata uko bashaka. Nibwo yambwiraga ngo ibyo nafashe ni agatonyanga mu nyanja, ngo ahubwo nzaza nyereke. Ndumva narabivuzeho ati buriya ku muryango mu nzu hehe nahashyize ibintu, hari ibi n'ibi, ari nabwo nyine naza ha byakubitiyeho na bwa buhanuzi, bikubitiraho n'uko ukuntu yemeye. Haza abakozi b'Imana, haza abapasiteri, haza abadiyakoni, narabikubwiye ni ibintu bizwi ku itorero ku musozi twatuyeho, baraza azana ibyo ntari nzi, wa mugani aduha n'ubuhamya bw'ukuntu ibyo bintu abikoresha n'uwo yabikuye. Ari nabwo avugaga ati uyu nguyu yavutse waba bamubwira ngo jya mu rusengero, njye mvuka bambwira ngo jya kureba ko rwahiye. Uwo muntu urumva adakizizwa atihannye, kuri wowe n'abadukurikiye urumva ko yihannye. Hari ibintu bijya biba ku badamu benshi bagiye batandukanye, bagashwana na bagenzi babo bakongera bagasubirayo, noneho abatari mu kibazo mo indani bakajya bababonamo nk'abantu b'injiji cyangwa se. Oya, nanjye ndiyo, niko n'undi abantu benshi bamfata kibana. Ariko aha hantu bahumve neza, umugore n'umugabo ni ikintu kinini cyane, hari ibyo bita kwambarana, baba barambaranye, sibyo? Hari ukunywana, baba baranywanye ya mirimo ya buri munsi y'uwo munsi, kubona ibyo wowe amaso yawe atabona, hakwa kubyarana. Donc urwo rusobe rw'ibyo bintu rwose baba baragendanye mu bindi bintu, abantu babona ibyo babwiwe cyangwa se beretse ahagaragara inyuma ku maso, indani mo imbere hari ibindi baba baragendanye, ni byo bikomeza kubasirikiraho bibahuza. Izo mbaraga z'umwuka zishobora gukururana, izo mbaraga z'ibikorwa runaka abandi batazi, urikumva? Kambaye nk'urugero, njye njya nkunda gutanga urugero iyo tuganira tubajyanye twubaka abantu, ari komportoma zo mu buriri zishobora gutuma umwe mu baparteneri, kandi ntiyajya kubivuga mu ruhame rw'abantu, avuga ati hari ahantu ndasubirayo tu nkurikije uko mazi.
Ego. donc icyo kikaba ari ikintu kimukurura mu bantu rero ntabwo bapfa kubimenya Babimenye mwebwe muri babiri mu cyumba cyanyu cy'ibanga, hari ibintu muziranyeho, abandi cyagiye baratara munashwana, abantu bakaza mu rugo rwanyu mubabwira utuntu twaho tugaragara cyangwa dukunda kuba no ku bandi, ariko hari ikintu mwe muri babiri, ubundi nimwe muzi ukuri. Yego. Muri babiri nimwe muzi ukuri, kandi ntabwo ukuri kose gushyirwa ahabona. Yego. Mwe nimwe burya nimwe muziranye muzi ukuri, hari ibintu nibyo njya navuga, hari ibintu mbona uko mvuga, hari n'ibintu mbura uko mvuga. N'ubu turi kuganira, hari ibintu pe ntafite uburyo navugamo byanjye by'ibanga biri mu cyumba cyanjye cy'ibanga cy'umutima. Ntabwo wabivuga byose ngo bikunde, hari ibintu buri uburyo uvugamo. Hanyuma murasubiranye, donc usubiyeyo. Yo, yakunze gusenga, ndabyibuka ari n'umukozi w'Imana umwe ntavuga, ukunda guca ku macano, umukozi w'Imana bamenyanye barakundana, yari yaraje gukorera ahantu barabimenya, aramwaturira ararira ararira. Amubwira uburyo yabaye imbwa, amubwira ibyo yakoze. Yahagaze mu rusengero ku itorero aho nari ndi gusengera, icyo ngiye kukuba siho nyiherereye, sindi hafi yabo. Yahaturiye nk'inshuro zitarenze eshatu imbere, nibyo umubwira ni njye mbona hari ikindi kintu yagizwe cyo. Sinibaza umuntu w'umugabo teregitueri muzima ahagarara mu ruhame rw'abantu banayobora abantu mu kazi bamukeneraho serivisi zitandukanye, akatura akamena mabanga igashyiraho, ariko ejo akongera cyangwa agakora n'ibirenze bya bindi yari yavuze. Byarabaye, ni nabwo abantu bagiye batangira noneho kujya banyumva abyivugiye we ku giti cye. Ego, nyina kamena amabanga agashyiraho uburyo umuryango avukamo, ibyo yagiye akora, twatumye two kwambariraho, abantu bakikanga bagashesha urumeza. Ego, kuko nyina yarabyageze akaba nanyerurira icyo gihe atanga ibyo dutwika n'abo bakozi b'Imana. Avuga ko buriya ngo bagira utuntu bajya bambara ngo babe ngo niba ari inyange mu bagenzi ngo n'intama mu batuntu nk'utwo. Ego, ngo wubahwe mbese. Ntacyagikundira abantu bajya babona kuri za cana abantu bagurumanye ngo bagize views, nta n'igikorwa bagizima bakoze. Kuri ngaha izo mbaraga ziva arega abantu bajya babana n'ibintu banabisobanukirwe. Hari igihe abantu babona umuntu akaza akabona yashashagiranye kakumbi nababwira byambayeho, njye byambayeho ntago ari inkuru nabonye, kandi noneho nta n'ahandi nari mbizi ngo mvuge ngo mu bwana bwanjye ibi bintu njye nibyo mvuga ngo niba Imana yarabinyujijemo hari ikigira ngo nyigishe igira ngo inkamure se. Ntabwo mbizi, ibi ni ibintu byantunguye ku myaka mike cyane, ku rugo nari ngiyemo ndukunze numva nshaka kubaka, ariko nkubitana n'ikintu n'uyu munsi. Ubu narasebye, narashwawe, umuntu wese yamfasheho ijambo, ariko ninjyuze ikintu nahuye nacyo, ninjyuze igihanda nahuye nacyo, uburyo njya mbitekereza nkashesha urumeza. Yego. Nkashesha urumeza nkireba, njya nireba nkibaza ndi umuntu ndi igiki. Kubaka urugo kuko ngo nasuzuguye sinemererwe kurya, hajya mu gihano cy'uko urugo rutahaha. Nkahinga nkagenda bajya ngo baduha nk'ahantu ho guhinga, naba nagiye ngo ngiye guhinga ahubwo nkahita ndwara indwara zidasobanutse. Yego. Nageze aho ndakora n'amafaranga aza kuboneka, njya gukora gushaka icyo nkora, ariko mpagarara ntahombye. Nkarwara, niba nkoze amasuzuma nkakora iminsi itatu, nyuma yaho nkagagara nkajya mu buriri. Nkarwara umutwe ngahuma. Naba nagiye mu kazi aho nkora nkazunga isereri nkahuma.
ndarwara indwara zidasobanutse, ndabyibuka hari indwara nahuye nayo, reka nyivugeho yo. Ukaba warwara mu buriri ntibikunde. Nagiye mu mavuriro atatu atandukanye biranga. Kandi dufite abadamu benshi bafite ikibazo. Mfite ubwishingizi. Noneho iyo ni indwara bivugwa ko irwara bayihuriraho, ngo tuyihuriraho turi benshi cyane. Noneho nkajya ndwara n'ibibyimba ahantu hatagaragara, reka mbivuge ko nta n'ababimenya uretse umudamu umwe w'umudiyakoni wajya gumfata akansengera. Iyo ndwara ndayibana njya ku bavuzi babazi, sinigeze njya mu ba gakondo, cyakoza nivuzaga bisanzwe. Biza kurangira aho ngiriye urugamba rukomeye, na Imana iza kumpishurira imbwira, nawe ndetse aza kuzabimbwira we atarandeka burundu ngo ntagende. Arambwira ati nanjye rega burya ati burya nuko nabura uko mbivuga, ariko nabonaga indwara rwatari yo kwa muganga, yambwiye gutyo. Indwara uzi ko nararambiwe kwivuza, noneho atanahari. Imana niyo yambwiye binkijije, imbwira n'uburyo n'imyuka mibi n'uko byaje n'uko byagenze byose. Ubu ndi muzima. Yego, ndi muzima kandi nanyweye imiti te ishoboka. Nagiye kuba jenikologe. Mfite ubwishingizi. Nibyo, abantu bahumuke bakanguke, bamenye isi turimo n'ibyo turi kurwana nabyo. Urumva naje kugaruka muri rwa rugo, Imana ivuze ko ndugiyemo, uko ngarutse kubyara aba bana, tuje turi abantu baje gusenga. Ariko noneho hahagurutse navuga ko ari ibitero byikubye. Ariko noneho ndafata ndakomeza koko. Ndavuga nti byange bikunde, aha niho hanjye ngiye kurwana urugo. Umva ndarwubatse. Kandi koko niko byagenze. Narakomeje naburara nabwirirwa byakunda byakwanga, njyewe nzubaka. Nasubiye yariyo gahunda, navuga barorera nakwambara ubusa, ngiye gushaka nyine uburyo nanjye mbikoramo. Koko niko nabikoze, naragerageje nirwanaho ninga uko ngomba. Urumva noneho ndimo ndabyara bimwe Imana yavuze, ndabyibuka baramuhanuriye, hamwe nagiye gusenga bamuhanurira ngiye naje, ariko ninyakura kare hari ukuntu umudamu we ndatekereza atari nasize bitari ku murongo, na byagenze uku ndigendera. Aza kuzaza ambwira ati bambwiye ngo mgiye kubyara umwana w'umuhungu, Imana impa umwana w'umuhungu byihuse. Ndabyibuka nanjye Imana yari yageze yabimbwira, aho banabimusubirayo ngo bizakuba kabiri nje kuzatwita mbyara umwana w'umukobwa, ariko nawe ni ubuhamya uwo mwana kuva musamye kugeza mubyaye ntabwo byari binyoroheye, nahuye n'uburwayi bushamikiye no kwa kwa kuntu nakoraga mu kazi biranga. Nahombye tamiramo n'uwo mwana, urugendo rurerure murwariraho ya ndwara zidasobanutse. Ndabyibuka uwo munsi njya kumubyara, yo nyine atari iyo kiza kuba ari igihe cyamvuga ko hari ni igihe kitari cyageze. Naho twagombaga kugenda, ndabyibuka yavutse afite amaso yabaye icyatsi kibisi uwo mwana. Nyuma yo kumubyara narangiritse, n'uyu munsi njya nivuza ingaruka ziwe. Ariko umugisha naje kugira nza kumenya umuntu uri kuri twe ku Mana, ari umunsi umwe ndamwana imvugo y'Imana iratandukanye. Afite no kuza ari uwa cumi, ariko yabivuze niyo kwizerwa, kuko mu gihe gito no muri bya biko cya gikomere mezi umunani nari nsamye undi mwana, koko abane n'umwana w'umuhungu. Ibaze kwe ya Mana tuvuga rero, mbabwira we namubyaye neza. Ndabyibuka njya mbwira Imana ngo wampaye kwizera nk'uko nagize cya gihe nkwita uyu mwana. Nambaye kwizera, nzamura kwizera hamwe nabonaga no mu gikuta naca mu bikemera. Ndabyibuka yego, ndabyibuka uwo mwana mutwite
numvaga ndi undi muntu ari ahandi hantu nageze. Ego, umubiri ni umubiri n'isi n'isi, mutwitira muri bya bikomere, kuri bwa bumuga niko navuga, bitoroshye ariko mfata imiti, ariko Imana iratungurana, namubyariye muri sale dope, n'ubundi banze ko bari bumbaga ariko mubyara neza. Kabisa. Ni ukuri aho mvuga ko nabonye Imana. Ego, ariko mutwite, urumva ni handi nari naragarutse muri rwa rugo, wa mwana wanjye w'imfura yatangiye gusara, donko mba ariko mvuga. Yego. Kuko niho naje rero noneho nyirizina kuzamenya yafata icyo yakoze. Ndimenya nagiye gusenga, ntabwo bicyitangira biba, nta nubwo nari nkiyitekerezaho. Numva bakubwiye kwifata umunyogokuru umwana yifite, nawe agomba gutunga umwuzukuru we nyine. Ajya mureba. Kandi yari yarayifashe amafoto nari mfite icyo gihe, bayafotoye wa munsi mujyana bamwanika ahandi, yayafotowe n'umuntu twagiye yo kwerekana umwana byari ibirori, niho badufotoye, bafotora n'umwana amafoto menshi cyane. Natunguwe no kuba amafoto aribo yanyuze mu biganza kugira ngo tujye angereho. Yafata ifoto ntibihe ifoto, ariko iza kuzakurwa mu rugo. Ntwite rero bwa kane, mbanye urugendo rutoroshye, ndabyibuka umwana mvuga ko naboneye Imana mutwite iminsi, naba nararyamye ari mike cyane, hari n'igihe nayibaga nkajya nkaryama mama, kuko ijoro nabaga nzi ko ndi burare mpagaze. Umwana yatangiye kujya umugoroba ugera aho agasohoka mu nzu, agatangira kwicarira ku irembo, atangira no kujya yiha uruhushya rwo kujya gusura abantu ntamwoherejeyo, ndetse akababwira ko namubwiye ko ari burare nta kibazo. None urumva abantu n'inshuti cye n'abaturanyi bakamuhamagara cye bakamushorera bakamuzana. Umwana ahita abona ko abantu mu kujya kurara mu ngo bidashoboka, we yiga kurara hanze, ari umwana w'imyaka itandatu, umwana w'umukobwa. Yambanye urugendo rutoroshye, ngiye kuzajya gusenga Imana, imbwira ngo ko hari ifoto y'umwana nabuze. Niho namenye ya foto ikintu yakoze. Ndamubana bimba, biragenda biranakura, biranakura cyane, kuko yatangiye kujya yiha urugendo rurerure akagenda n'amaguru nkamubura, atangira kujya arara mu kigunda, yarabanje akajya yijijisha akagenda, kumva ngo yatashye iwacu ni kure, kumva ngo yahageze n'amaguru ye. Noneho rimwe na rimwe yanagenda ntagereyo, akirarira aho ageze, nta rugo yajyagamo. Ubitekereze, umwana w'imyaka itandatu w'umukobwa mu muhanda n'imodoka. Ndabivugisha umunwa ariko ninjye ubizi. Byambanye Imana aje no kuzambwira ati hari ifoto, hari n'umushyitsi wigeze kuza kugusura, kandi koko kuva washyingirwa wabaho ntiwigeze umubona, ariko yarazindutse ari mu gitondo araza, kandi n'uwa kure Imana imbwira kuri uwo mushyitsi, nsanga koko umushyitsi yaraje. Yego. Mubwirwa n'umuntu ntunguye wari uciye mu rugo ngo agiye ngo kugura ngo amayinite, ngo ariko ngo aravuga ngo amaze iminsi atambona, ngo reka nyure mu rugo akwiye gukomeza ajye kugura amayinite, aje dusasenze Imana ahita ambwira umushyitsi uherutse kuza kunsura. Umwana rwambaye ni urugendo, nabona ukuntu nsobanura. Okay, na wenda ubwo dushobora kuzashyira muhunuza muri parti ya gatatu. Yego. Urugendo rwo gutangira kurwarisha umwana kandi ufite impinja. Yego. Urumva ubwo hari umwana yageze ku myaka itandatu, umaze kugeza abana bane. Bane.
rwose kuko noneho ikindi ndibutsa njye nari nagarutse gahunda ari ukubaka napfa nakira nagira nte nzubaka ni Yewe. gahunda rwose niko nabyiyemeje bazagenda babyumva ba bana babaye bane wa undi wa kane mubyariye muri cya gikomere wa mwana w'imfura atangiye kurara ku gasozi kandi noneho ikindi ntababwiye byageze ku rwego maze kubona imbaraga ndwana nazo n'uwo turi kumwe ngera ku rwego niba ndwaye mbigira ibanga cyagihe uzi ko uwo muri kumwe ari ugomba kubwira ibibazo byawe n'ibyakubayeho njye ahubwo natangiye kujya mbihisha n'umwana yarwara nkabigira ibanga nkaceceka nkabigira ibanga nkajya gusenga gusa noneho hari n'ukuntu bantu niba babona umuntu ubana n'umuntu ukora ngo kubwira umuntu ni ukuri ni ibintu abantu batumva rimwe na rimwe baranakwita umugore w'ikigoryi w'umutesi utazi icyamuzanye mbaho mu buzima bwo guceceka yego tuzabikomeza bumve kugeza kuri uyu munsi ariko muri byose mbabwira ko nabonyemo Imana nabonyemo Imana mu kuburaruka bwirirwa nabonyemo Imana nabonye Imana yego kuko byageze ku rwego bo babona ko nshishikaye kandi nshimitse kubaka hazamo gahunda yo kuvuga ati nzamubabaza yikurema agende nzamubabaza yanze kunyubaha nzamubabaza yanze ku nyine kumenya umuryango mbese nyine narasuzuguye Yanze kujya mu mujyo w'umuryango wacu. yego rwose nzamubabaza arasuzugura agira gute kandi n'ikosa nakoraga ngo nazibana zidakomanya amahembe nakabaye mbona atari n'amakosa nararegwaga njyewe bahita agafata telefone agahamagara mama uzi ibintu noneho wakoze uzi ukuntu wambwiye uzi ukuntu uzi ukuntu nanjye byagezeho numva narwaye mera nk'umuntu urwaye toroma ariko none narayirwaye kuko Imana ivuga ko narwaye toroma kera ndabyibuka nkikura mbyiruka bakundaga kuntu nagaragaraga nk'umuntu w'umunyagasuzuguro yego ndabyibuka na mama wanjye ajyaga bimbwira ngo ariko ngurasuzugura ngurasuzugura nafite ukuntu ndeba na wa mwana wanjye wa gatatu njya mureba nyine nkamwibonamo afite ukuntu ateye cyane agira amagambo make afite ukuntu wamubwira nk'amagambo atanu ukabona arakurebesha ikijisho gusa ariko nta mutima mubi niko nari nteye Ubwo ni personality yawe. yego ariko biza kurangira nize kuvuga ndavuga we ndavugamira ukuntu kuko hari igihe tuzageraho naje gutangira kujya nisobanurira abantu bambaza ko twumva ibiko tubona ibiki nkatangira kuvuga ndavuga njya mbitekerezaho nko mu iyi minsi ndi jyenyine njya mbikurura ibyo bityo gihe nacyo nkakibuka kuko mbona Imana ko ngiye nsubiza ku murongo nta bintu byo kuvuga ngifite nta n'ibyo ngishaka ngo mpita nibuka cya gihe ikintu cyamvugishaga nza gusanga nari narwaye toroma yego naje gusa nk'urwaye toroma kwa guceceka cyane mbika ibintu byinshi muri njyewe ndaceceka haza kubaho igihe rero ntangira kwiga kuvuga amazi yararenze inkombe yego kuko bo barampahanaga kandiga yavuze ibi yakoze ibi ntangira noneho kujya mwiyahuza nkamubwira ariko naje gushaka ariwe nshaka ntabwo naje gushaka mama wawe sinibaza impamvu nzarya wa mugisha yego urumva nagiye rero nihakubisaba cyane kuki ntabakuri ngubaho ngukoraho iki nk'ibyo bigatuma mvuga nabyo bitangira gutuma mvuga natangiye nceceka birangira nize kuvuga yego ariko ndashima Imana ko nanone icyo gihe yakindengeje ariko njya ngitekereza koko nkavuga nti banza disi bya bintu byabo byari byakoze byo kungira umusaza uzi ko nari narasaze njya mbitekerezaho nkavuga uzi ko nari narasaze nari maze gusara ndibuka hari umuntu wenda we umuganga na yagiye ndamumenekera ndamuganiriza ndamubwira byose ariko njya mbitekereza nkavuga ni kuki nagize imbaraga zibwira uyu muntu ibi bintu byose numvaga nta njye nsubira inyuma nkumva sinari na sinagombaga kubimubwira ariko nta kintu wantwaye
ni n'umuntu mukuru nta nanzi wenda cyane nuko ari umuganga gusa ariko naramenekeye ndabimuganiriza ngo ndi kumugisha inama ndabyibuka nawe yambwiye yo gukomera no kubaka Nta kindi bantu bakubwira. kandi n'umubyeyi wanjye nta yindi nama yigezamo si uko babona hatarimo ikibazo ariko nta muntu nigeze mbona ukubwira ngo wasenya ngo wabikora uku ngo waruva ntawe ntawe nigeze mbona rero ni urugendo rutanyoroheye rutoroshye nako kugeza n'uyu munsi urumva nari maze kugaruka mbyaye umwana urumva ni vuba agize amezi 8 basamyemo wa kane musamye wa wundi nzanyigarukanye ahita afatwa aho ndi mukuru Hanyuma rero Angelique ndumva tugiye gusoreza aha ngaha yego ubutaha tuzacumbukura ubutangiye kugenda urwaza umwana donc ubikitsa ibyo ndi wari gusara akaba ari ubisara yego nuko nyuma urugendo rwagenze yego tuzakomeza ndahari kujya tubwira abantu b'imana n'ab'imana gusa ubuhamya bufasha benshi yego isi muri rusange bamenye imikorere ya satani bamenye uko dukwiye kurwana urugamba ndetse banamenye uburyo wafata umuntu muri rusange kuko burya ntabwo uzi impamvu uriya muntu ari guca muri bino cyangwa muri biriya nta nubwo uzi impamvu ameze kuri hari igihe wasanga hari ibintu by'ibangabana nabyo ahubwo ari umwe w'umuririmbyi wacu wahimbye indirimbo ngo muri iyi minsi ubumwe bw'abakristo burabuze si ubw'abakristo gusa ahubwo n'abantu muri rusange burya igihe ubonye umuntu ari mu kibazo kumuvuga no kumukwena ntabwo ari cyo gisubizo hari igihe ari ibintu abana nabyo muri wowe utazi byanagusaba cyangwa byaba byiza unamwegereye ukamenya impamvu niyo mpamvu tuba turi kuganira kugira ngo abantu bisobanukirwe cyangwa banasobanukirwe basobanukirwe abandi buri wese afite urugamba rwe ku giti cye ariko burya kenshi pe nabikubwiye ngo abantu babiri babana mu nzu nibo bazi ukuri burya hari igihe umuntu mubona kuriya hari ibintu muri we utabasha kumenya byaba byiza umwegereye tuzakomeza ndahari kugira ngo tuganirize abantu b'imana abantu babashe kumenya isi turimo ibyo turwana nabyo kandi ndahamya nta ntibirobanura ibyambayeho byaba no ku wundi yego reka mfate umwanya nshimire umuntu wese wabanye natwe muri iki kiganiro Imana y'amahoro ni umugisha kandi bajye muri komantere batubaze ibibazo bigiye bitandukanye kugira ngo ubutaha tuzabihereho dushimiye na Ange waduhaye umwanya we Imana iguhe umugisha ni ukuri namwe Imana ibahe umugisha kubw'umurimo mukora Imana ijye ibahe umugisha ya Da TV muranyubaka cyane yego nimwe mwatumye nanitekerezaho numva ko nanjye navuga ubundi nari nzi ko ari ibintu byanjye ngomba kubana yego nta nubwo nari nzi ko ari umuntu wantega amatwi akampa umwanya ungana